Inshuti zanjye n'abantu nkorana nabo, icyo ngicyo kivuze uvuga uti nabishyize mu nyandiko, murayifite. Ariko ubutaka bw'itorero niba narashyize mu itorero, ntabwo ubutaka bw'itorero nabushyizemo, ntabwo nigeze mbibwira chairman. Chairman ku bindi yarasinye, ariko ntabwo yigeze asinya ko itorero rihaye ADEPR. Mpaye ubutaka bw'itorero, mbahaye iki? Ubutaka mbahaye ADEPR. Ndashaka munkurikirane neza. Ndakumva, ahubwo twumve. Niba hari chairman afite inyandiko ivuga ngo ADEPR nayihaye ubutaka, ibifiteho ibikorwa byayo, kuko iyo ikintu cyavuye mu itorero kikajya mu isi, ibintu bigenda neza. Ubundi nta kintu kigomba gukorwa ku gice chairman atagifite mu kuboko. Niba chairman naramwanzuriye nkavuga nti rero ndimo ndakorana na ADEPR, n'inyandiko ngiyi nampaye n'itorero n'ubutaka ngubu, ndabona yabibasobanuriye. Chairman nigeze mbikora? Noneho reka nkubwire rero, hari ibintu bita gufata bugwate, cyangwa se sinzi ukuntu nabivuga, ikinyarwanda kirangiye. Turakizi. Ibintu by'igitugu. Ikintu cyambabaje ni kimwe: hari akantu uzanye usa n'uwenda kugorora ibintu, kandi uhendera n'ubundi ubwishe. Ntushi iki se Ngaho umukobwa? Ukuntu watangiye buriya uruje neza. Uyu mugabo namubwiye ngo ugiye n'ubu kanababwira, ntabwo nkorera niba ari pasi ni pisi ni, ntabwo nkorera ADEPR, nta miracle nkorera. Ndakorera ijuru ryonyine, niryo ryampamagaye, niryo ryantumye no kuri uyu musozi, niryo nkorera. Imana yo mu ijuru ni nkorera. Noneho ikintu cyambabaje kikantera n'agahinda n'ubu.